nta kintu na kimwe n'utwatsi tubiri tutagurwa kizatakara kidakurikiranwe n'ubwenge bwanjye. Ndetse n'ibintu mwibwira ko ari bito byose biri mu biganza byanjye kandi ntacyo nzirengagiza. Ariko ikintu bidusaba ni ukwibuka ko Imana yacu ni Imana ifite ubudahangarwa, sinzi ijambo nakoresha. Niyo tutavuga mu Baroma byanditsemo, niyo tutavuga n'Imana imenya ibiri mu mitima yacu. Wakomeza umukristo watari kwizera mu gihe abona byanze, kuko bijya bibaho ko ureba hirya no hino ukavuga Mana, why me? Why me? Ibi byose bishobora kumbaho, why me? Mu minsi y'ubu ngubu dufite umubare munini w'abantu bizera Imana ariko batayubaha. Ntago yabeshye. Ikintu nshimira Imana nk'uko wabivuze, biragora cyane gukizwa muri bene so, ariko biraryoha iyo Shalom, shalom bene data, muraho neza? Baha ikaze kuri The Grace Note Podcast, a place where your faith meets your life and young God come alive. Uyu munsi tugiye kuganira ku gice cy'ingenzi mu buzima bwacu, God in details. Ese mwari muzi ko Imana iba muri buri kimwe cyose kigize ubuzima bwacu? Baha ikaze. Nkuko nabibabwiye rero tugiye kuganira God in details, Imana muri buri gice cyose cy'ubuzima bwacu. Ntago ndi njyenyine, turi kumwe n'umushyitsi, umukobwa mwiza wa Yesu, araza kutwibwira. Tuguhaye ikaze. Murakoze cyane. Yego. Murakoze. Amazina nitwa Uwera Doreen. Ndakijijwe, ndi umumama, ndubatse. Njya numva bavuga ngo mfite umugabo umwe n'umwana umwe, which is good. Muri makeya ndumva doza bihagije. Tuguhaye ikaze. Murakoze cyane. Wabonye gute? Ni byiza. Efeya ni mu rugo. Yego. Watangiye uvuga ko ukijijwe, dore ku rugendo ruto cyane rwawe rw'agakiza wakijijwe gute? Wow. Okay, ukuntu nakijijwe mbifata muri steps ebyiri. Ubwa mbere nabanjije kugendera mu gakiza, ariko gasa nk'agakiza kavuye muri famiye. Kuye mu muryango, baturanyi, kunda korari, nyine ugendera muri icyo kigare. And hari ukuntu byatangaga security, kumva nka kwa kundi turi aba teenager wakuraga mu rusengero, ukabona hari ukuntu biguhaye security, hari ukuntu bitakwe-exposinga ku isi. So iyo life nayibayemo nyine yo muri ako gakiza nkijijwe, ndangiza kaminuza muri ubwo buryo. Ariko muri 2021 nubwo n'ubundi mu buzima bwanjye bwose numvaga nzi amahame yo gukizwa, nzi ko agakiza kadakurwa ku babyeyi, byose mbizi. Ariko muri 2021 was the day na making the decision yo kuvuga ngo noneho ndakijijwe. Mu yindi shusho yo gukizwa, nkamenya Imana ikaba umushuti wanjye, Imana ikaba byose muri njyewe. So mbifata muri phases ebyiri. Yego, murakoze. Wow, gakiza kararyoha cyane. Reka dusome muri Luka 12 umurongo wa 6 kugeza kuri 7. Haravuga ngo nta kintu na kimwe n'utwatsi tubiri tutagurwa kizatakara kidakurikiranwe n'ubwenge bwanjye. Ndetse n'ibintu mwibwira ko ari bito byose biri mu biganza byanjye kandi ntacyo nzirengagiza. Bibiliya ivuga ko nta kintu na kimwe uko cyaba kingana kose Imana itazi. Ari nacyo cyatumye ntekereza kuri ino topic, God in details. Doreen, muri make iyo bavuze God in details wowe wumva iki? Njyewe ukuntu mfata God in details, mu ubusanzwe Imana nyifata as my best friend, and twese turabizi ko ni Imana yaremye ibintu byose. Irema imicanga ku nyanja,
ibyo ni ibintu twa tuntu tutazi twebwe twatugora kutumenya. Irema inyenyeri, and ikindi kintu gituma nyubaha nkavuga ko ari Imana izi kudetailing izi byose, ni ukuntu ibintu byose bifatika bishyira muri shape. Umwana w'umuntu ashobora gukora decoration ariko hari aho yisoba. Hari nubwo twebwe tuvuga ngo iyo Imana impereza ubushobozi nkirema, amushobora ntabwo ari kwigira mwiza nk'uko yabikoze, ariko mu buhanga bwayo Imana imenya amazina y'inyenyeri ikazimenya zose. Njye nyifata muri ubwo buryo nkavuga ngo so niba Imana yarashoboye kurema biriya byose ikarema ziriya nyenyeri zose, ikamenya iriya micanga, turiya tuntu twose ntashobora, ndavuga so ni Imana iri in details, izi utuntu twose twa tundi twatugora kumenya. Ese ubona ari ingenzi ko twese nk'urubyiruko, not urubyiruko gusa, abantu bose ubona ari ingenzi ko bakwiye kumenya Imana muri buri kimwe cyose, like in details? Mbona ari ingenzi kubera ko nibwo umenya data wo mu ijuru icyo ari cyo, kandi data wo mu ijuru niwe tubelongingaho, niwe dukesha byose twifuza. Iyo umenya ukuntu Imana iri in details, ni nabwo umenya kuyisaba ibyo wifuza. That's true. Yeah, in addition to that, hariho nk'iyo tuvuze ngo God in details, hari abantu batajya babyumva, hari umuntu utabyumva neza, kuko ushaka nko ukumva hari ukuntu Imana ibaza, no, umuntu ajya gusaba Imana, Imana nshaka akazi, Imana nshaka ibiryo, nshaka iki, ukabona ntari kujya in details. When you say in details, ushaka kuvuga Imana ndashaka imvange, ibirayi, ibishyimbo, n'inyanya, n'igitunguru, n'amavuta. Ntuvuge ngo ndashaka ibirayi n'ibishyimbo gusa. Oya, nyine go in details to the extent turi busabe n'amakara. Yeah. Noneho what I can add on, turabizi muri Matthew 7:8 yavuze ngo dusabe tuzahabwa. Ntabwo yigeze avuga ngo musabe akangaka. Urumva nk'iyo ugiye gusaba umuntu ukamubwira ngo ndashaka providing for this month, so ntabwo abazi what you exactly needs. So we yavuze musabe muzahabwa. Icyo dusabwa twebwe ni ukushyira muri detail, kuvuga kuko byose arabifite. Ariko umuntu nguko nk'urugero nari nguhaye, umuntu akubwiye ngo ndashaka kuguproviding for this month, ukavuga ngo nta kibazo, okay, azaterura umuceri, aterure rent, ariko we n'umubwira nzakenera amata, nzakenera amavuta, everything you need. Kandi ibyo dukenera ino si yo tubamo, harimo niho dukura n'ibyo mu ijuru. Imana irahari, presence yayo irahari. So uko dukenera twa tuntu turi muri details, ni nako tudukenera from God. I think you can twagira n'urugero rwo ku buzima bwacu. Dorine watubwiye ko uri umumama, uri umubyeyi. Wenda duhere nko wigeze ujya muri details usaba Imana umutware? Yes. Aratugeraho gato. No ku mwana, numva ko bavuga ngo n'umwana azadasabye. Okay, urakoze cyane. Hari igihe mba numva izi testimonies, hari igihe nzaba ndi kumwe n'umugabo nkazitanga, ariko karibi wacu anytime, kuko anytime tugomba guhora tuvuga iby'Imana yakoze. So I remember it was muri 2009, umva ni urugendo rurerure. So nagiye gusenga, hari umushuti wanjye twari dusekeje, nyine twagiraga amasengesho ku wa kabiri yo gusengera abana bo kuri street. So one day turi muri chapel, arambwira ko se tuzasengera abana kugeza ryari, why can't we pray for our future husbands? So dufata amakaye nyine udupapuro turandika, and a good thing she stays in Musanze. Yamarinze umuntu yasengeye. Wow. So the same to me, details nanditse nawe buri munsi ako kajenda ndakamwereka. And ibyiza by'Imana na datinze abantu batandukanye, ariko by the time I met him, narebye ka kajenda mbona byose birahuye, navuga nandizi. Nakuzajya nsengera n'imisatsi n'inzara, everything. Hari tujye ku buzima bw'umukristo. Hari umuntu uba utekereza yuko
kuba atari kubona gusubizwa kwe kunini gufatika kugaragara, akaba atekereza ko Imana itari kumubona. Icyo nshaka kuvuga, iyo tuvuze Imana muri buri gice cyose cy'ubuzima, dore hari ubwo ujya muri church ukajya kubona ukabona umuntu yateguye ishimwe, ndashima Imana ko nabonye visa, ndashima Imana ko nojoje inzu, ndashima Imana ko nabonye imodoka, ukavuga abandi bana bafite ibyo bashimira. Koko se wowe wicaye ntacyo ufite ushima Imana? Niko ntekereza. Dore ku bakristo navuga batizera cyangwa se batumva Imana no muri bya bindi bito, ubabona gute cyangwa se ubyumva gute? Njyewe burya akenshi na kenshi biterwa n'umuntu na situwasiyo ari gucamo, ariko hari umupasiteri numva abantu benshi ntabwo najya kumudekiriva ngo ninde, yavuze akantu numva karanyigishije kandi ntekereza ko ni umukristo kamufasha. Iyo mugenzi wahagurutse mu rusengero agatanga ubuhamya ko Imana yakoze iki ngiki, mpita numva noneho uburemere bwa ya Mana, nkavuga ngo ya Mana burya iri muri karitsiye iwanjye, burya iri active, kandi niba irimo gukora ku muturanyi I'm next. That's true. Kandi kuba nkifite uyu mwuka ndi ku rutonde rw'abantu Imana yashyizeho igiye gusubiza. So ikindi kintu ntekereza cyo gushyira anytime bibaho, hari igihe muri uru rugendo rw'agakiza hari igihe tuba down, ni ibintu bisanzwe kandi ntekereza ko biri very normal, ariko ikintu bidusaba ni ukwibuka ko Imana yacu ni Imana ifite ubudahangarwa, sinzi ijambo nakoresha, niyo tutavuga mu Baroma byanditsemo, niyo tutavuga ni Imana imenya ibiri mu mitima yacu. So if is a God umenya ibyo nifuza ntaranasenga, why not mu gihe cyageze itazasubiza bya byifuzo by'umutima wanjye? Wow, that's true. In addition, Israel mbonye yaravuze ngo ndanyuzwe kuko ngufite, ndamahoro. Koko niba uri umukristo wizera Imana, ukaba uzi ko ufite Imana, kandi uzi neza ko ufite amahoro, buriya ikintu cya mbere cyonyine nzi neza gishobora gutuma umuntu atabona Imana in details no kubura amahoro. Ushobora kubura amahoro rwose ukayibura burundu. Niyo rero nibaza ko niyo no muri ubwo buryo bwose umuntu aba abona adafite na rya shimwe rinini, ubwira Imana ati Imana, ku mugani wa Dorine, ubwira Imana ati Imana, mugenzi wanjye wamukoreye ubukwe, I hope I'm next. Yubatse inzu, I hope I'm next. Nyine izera ko niba iri ku muturanyi wawe, ku mugani nawe ugiye gukomanga iwawe. Nibaza ko rero buri muntu wese ku giti cye gatekereza ko hari abo twasize barwaye bari mu bitaro, araje aravuga ngo ndashima Imana ko mfite iki n'iki, uvuga Mana nanjye ndagushimira ko ndi muzima, ko mpumeka. Ku kindi kintu nifuzaga kubaza Dore, ni gute umukristo wataye ukwizera, wakomeza umukristo wataye ukwizera mu gihe abona byanze? Kuko bijya bibaho ko ureba hirya no hino ukavuga Mana, why me? Why me? Ibi byose bishobora kumbaho, why me? Mbura akazi, umuryango urware, mbura ibiryo, mu buryo bwose nyine mu ngoni z'ubuzima akabona byanze. Wamukomeza gute wa muntu utabona? Niyo Mana muvuga ngo muri bya bindi bito cyane, hari n'utabibona. Yes, bishobora kuba bihari, ariko hari n'utabibona. Wamukomeza gute? For that thing birakomera cyane cyane ko ntago uba urimo gusangira urugendo arimo gucamo, ariko hari ikintu kimwe cyanyubatse mu buzima, mu itorero ry'ubu ngubu, ryo mu minsi y'ubu ngubu, dufite umubare munini w'abantu bizera Imana ariko batayubaha. Uzi ko ari ikintu gifite itandukaniro rikomeye. So ni ukuvuga ngo iyo tubishyire mu buzima busanzwe, iyo nizera ko papa azaprovidinga, hari igihe agera akagira crise, ntibibe bigishoboka ko bya bindi yaprovidingaga bimpa.
kubera ko namwizeraga by that time ushobora guhita ngira shock. Ariko ninongera nkafata papa muri ino image yo kuvuga ngo papa wanjye ndamwubaha ngendera mukomeze ngendera iki, sibyo? Hari ibyo nifuza ko nkorera in that process yo kumwubaha no kugendera ku majambo ye no kumushaka no kuba deep ku Mana, na bya bindi nifuza nibidasohoka nzaba ndi mu bushake bwe. Urabizi ko hari ukuntu Imana igishyiraho favor niyo waba urimo kugenda mu bintu bikomeye ukazajya ukabona ndagakobwa keza gahora gaseka, ariko hari favor y'Imana. Ariko ibyo ngibyo biva mu kubaha Imana. So ku muntu urimo guca mu bigoye, kuko icyambere cyo ntabwo ari wenyine kuri iyi si, hari benshi bacamo. Icyo namusaba nubwo arimo guca muri ibyo ngibyo, ari mu mwanya mwiza wo kuvuga ngo connection ye n'Imana iri full. Aho ngaho ho connection izaba iri full, nibwo yabaca muri biriya Imana imufiteho cover, nta kintu azaba, nta kizamuhungabanya. Ni hahandi nyine, ni hahandi bivuga ko abantu bafite Imana bashisha, niyo byaba biri muri ibyo bibazo ntube wabibona, ntube wagira iki. So I encourage people gushyira imbaraga mu kubaha Imana no gushaka Imana. Ibindi kandi ni nako n'ijambo ry'Imana ridusaba, tuzavuga ngo dushake ubwami bw'Imana no gukiranuka, ibindi tuzabyongererwa. Sibyo? So twashatse Imana tukayubaha, I believe ko bya bindi za anxiety za depression ziri hanze aha ngaha ntago bizatugeraho, kubera ko dufite umurengezi uruta byose muri twebwe. Wow, that's nice. Ndafashijwe. The Grace Note ni urubuga rw'urubyiruko, ariko bitabujije ko abakuru n'abana n'abato badashobora kuba babyumva. Ubwo ndavuga wenda abato cyane. Doreen, nawe uracyari umujene, uracyari urubyiruko. Ni gute wabwira ba bantu bakiri batoya, ba bana bakeneye Imana bakeneye kumenya Imana muri buri gice cy'ubuzima bwabo, like bakiri kubaka ubuzima bwabo? Dufite ahazaza hanini, hakeneye kuba proud yacu. Abantu bakeneye kuvuga ati that's my mom. Ababyeyi bakeneye kuvuga Colleen, we are proud of you. Nk'urubyiruko gute ushobora encouraginga muri every details mu buzima, mu byo dukora ibyo ari byo byose? Wow. So nekereza ko ubundi igice cy'urubyiruko niho hantu hari imbaraga z'Imana. Dufite abantu tugifite imbaraga, we are the ones to kuba ibikoresho nyakuri by'Imana, sibyo? So ikintu encouraginga young generation, tuve mu bigare byo muri eglise. Do you know that we have a big percentage of people babyuka just for Sunday twabarokore, but deep in our hearts tutarimo kumeaninga who we are. So what I can encourage young generation, niba guverinoma y'u Rwanda igisetting kavuga ngo we have this vision, why mu mubiri wa Kristo tutagira ino vision tukavuga ngo generation zisa nkaho zirangiye, hari ububyutse butageze mu Rwanda, kuki tutabuzana? Ariko ubwo bubyutse ntabwo buzazanwa no kurya baga ya buri munsi, biva mu gusenga no gushaka Imana. So niba narize shimi nkaraza amaguru mu mazi, nkiga nkarara nicaye nkashaka ubumenyi bwose nkayitsinda, kubera iki? Bigera mu gushaka Imana ayo maguru sinyaraze mu mazi. I know. So twebwe young generation nitwe dufite imbaraga z'itorero ry'igihugu cyacu,
dushaka imana nta bindi bintu ushaka ndabizi nyine burya hari ibintu nkunda kera hari ukuntu twajyaga dufata abantu bakijijwe ko ari abantu batari civilized bakennye sibyo kandi ubu ngubu nyine twabonye ko ntabwo ariko bimeze ahubwo abantu bari mu mana nitwe tugomba gukira ariko mu gukira tugomba kuba hard working byose biravana mu gusenga no gukora cyane kandi no kugira viziyo nyine y'icyo ushaka kwacivinga so ubwo bubyutse mu Rwanda twategereje why this generation of ours not bringing it ariko byose bizava amavi hasi dusenge dushaka imana dore yakomeje kumfasha ya nibyo nk'uko tuvuga Doreen yavuze uko yagiye asengera umwana we avuga uko yagiye asengera umutware we erega ari no gushaka gusengera hazaza hawe why not tudashobora ko ataba twebwe twica ni byita gute n'iyo mivumo n'ibindi byose baba barakwaturiyeho yego gute tuvuge baravuze ntaho uzagera uri mubi nyine ibintu byose bishobora kugutuma koko bigusubiza inyuma kuki udasenga muri za details Corinne ndi umukobwa mwiza Corinne nzagera kure Corinne nzabyara aba n'aba kandi bameze gutya Corinne ega no muri ministeri bahicara waba undi muntu wiyaturiyeho ntitugatume nyine isi ituma twiyumva uko tutari iyaturiyeho amagambo meza niba uri muri za details twavuze ushobora kuvuga uti mana yanjye meze gutya ariko sinshaka ko ariko nzapfa meze mana yanjye n'ababyeyi mana yanjye ndabizi ko turakennye tumeze gutya ndakwinginza abana banjye ntibazicwe n'inzara ako kajambo gato yuvuze karabaherekeza na cyagiye babasigara gupfuka nyuma imana igahita ikongera so God in details ni igihe ureba buri kimwe cyose muri every corner of your life God in details ni igihe ureba kavuga mana yanjye se nk'ibyo navuze byo gushima imana kuko abantu ba flying nta muntu imana yaremeye indege nta muntu imana yaremeye kuba yicaye ahangaha nawe waza ukahicara ukavuga mana nanjye nzagere hariya birashoboka twagiye tubona amatestimonies y'abantu benshi cyane like Barack Obama siyo wabaye first president w'umwirabura muri Amerika n'uyu munsi ushobora kuba utakumva abitekereza ariko ushobora kubona ukabona ejo mu gitondo Doreen abaye minister birashoboka so iyaturireho ibyiza muri buri nguni yose kandi nyine ntukabyime ijambo ry'Imana ryavuze ko nidusaba tuzahabwa so muri every details ku rubyiruko rukejejwe kandi rusenga ibuka gushyira Imana muri buri kimwe cyose birashoboka ko waba ufite indobo y'amagi kavuga mana ndarambiwe no kugenda nterura indobo y'amagi wamaye iduka nazajya nshyiramo ntuza birashoboka si benshi twabonye bagiye batanga ubuhamya ngo narazunguzaga agatara ariko uyu munsi mfite shop cyangwa ndagenda muri China so ibyo byose birashoboka rero iyo tuvuze ngo Imana muri details yibwire kandi ku mugani wa Doreen afata Imana nka best friend wiwe ntabwo ibyo bintu byose yabwiye umuntu mutari inshuti ntabwo byakunda so first be best friend with God nk'uko ubwira umushuti wawe ati nguriza 200 yibwiza ukuri yibwire kurambiwe guhora urira ejo uzabyuka useke yibwiza ukuri yibwire kurambiwe guhora utsikamiwe why always you kuki se nyine bihora ari wowe kandi bavuga ko biza bikarangira n'abandi barageragezwa bigashira so nawe bigomba gushira dusoza wakoze kwana natwe wakoze kutwungura ubwenge tukagira ngo ugire ubutumwa wagenera abaduteze amatwi n'abazadutega amatwi mwakoze cyane nanjye reka nshimire mwakoze kunyakira aka ni agatuti icyo navuga umurimo twahawe muri iyi si
turi disciples. So ubutumwa nahereza abadukurikiye, reka ibyo tuvuga byose, ibyo dukora byose byamamaze inkuru nziza ya Kristo. Amen. Kuko uwo ni wo murimo twahawe, twabwiye ngo mugende mwamamaze ubutumwa bwiza, abemera mubabatize, sibyo? Ntago pasiteri ari we uzagenda abwiriza ngo hanyuma yaturisha abantu, kandi benshi barimo barapfa batamenye Kristo. So niba waragiriwe ubuntu bwo kumenya Imana, warasogongeye kumva uburyohe, reka kuba igisambo, sangiza bene wacu. Sibyo? Ni ukuvuga ngo ibyo nari ndimo rakuvuga ngo aka ni agatuti, usibye n'agatuti dufite na social media, dufite WhatsApp. Njyewe ndi umuntu ukunda gupostinga memes, nyine nibwo buzima nacuzinze, aho kugira ngo mfate ngo night well spent, ngo my family. Hari umuntu ukeneye umuryango, nshaka kuba postinga nkaba mukomerekeza. Ariko iyo ni posting ya meme, hari ubireba agaseka, ariko nanone mu mubiri wa Kristo hari aho ngera nkumva ko memes ntabwo arizo zigikenewe. Hari ijambo ry'Imana, hari umuntu ukeneye kumenya Imana. Niba rero mu bantu ufite bagera ku 1000 bashobora kureba stati zanjye, nzabibazwa. Nzabibazwa niba muri ba bantu 1000 nta bataro nahinduye. Kubahindura rero ntago ari ukuvuga gusa, n'imikorere. Njya shibire Imana, by the way twarakoranye. Ariko ikintu nshimira Imana nuko twakoranye naramaze guhindurirwa amateka. Hari ibigo nakozemo, umuntu akazajya ngo Kadorine kagakizwa, umuntu dukora ati urase burazi Imana. Ya tujye tuvuga n'ahahise hacu, kuko ushaka gusanga hari umuntu dusa twacanye muri mwe akavasha Imana, nanjye ndarambiwe reka shaka Imana. Ariko Corinne twakoranye, urimo urumva ko hari image nabanje kugira abantu bo muri quartier bakaba bazi ko ndi umuntu ukijejwe, ariko mu kazi ni rutwitse. Sibyo? Urimo urumva ko ya Mana hari ukuntu hari aho idakora. Ariko Corinne dukoranye ntaranamubwira ngo nsegera ahanga ntari iki, byonyine ibikorwa namukoreraga yahitaga abona ko yijejwe. And I thank God twamenyanye aribwo agitangira agakiza, uba hageze. I'm very proud of. So mu kazi dukora, reka spreading ijambo ry'Imana, dukora ibikorwa byiza, duhindura abantu mbe kuduhindura. Duhindura isi tuyigire nziza ku cyangwa tugire mbi. So nge ubwo rero muri make mba narondogoye, sorry, nifuza ngo buri muntu wese mu cyiciro arimo, aho yicaye, ibyo akora, ibyo avuga, byose byamamaza inkuru nziza za Kristo. Yakoze. God bless you. Mama uzi ubwenge pe, ntago yabeshye. Ikintu nshimira Imana, nk'uko wabivuze, biragora cyane gukizwa muri bene so, ariko biraryoha iyo ubaye wowe. Iyo ubaye wowe ntuhinduke. Kuko I remember hari ahantu twakoraga, umushiti wacu uramuzi yajyaga akunda kumbwira Apostle. Yes. Ngo Apostle si bintera isoni ko umuntu ashobora kuba yanyita icyo kintu. Njye ntabwo byanteraga isoni. Mbwira ngo Corinne ubwo mugiye kuvuga ajya gutazana ibyo mu rusengero ngo mumureke. Ntabwo nabicecekaga. Most of them niyo munsi niyo wambonye aravuga ashaka ko uri mu bintu byawe. Wari ukwiriye kuvuga Imana. Ntago ari bibi ku mugani wawe, harimo 2 cyangwa 3 uzabazwa. Harimo 3 cyangwa 4 uzanakiza nanone ukabakura aho bari akamenya Imana. Ku mugani wawe niba Yesu atari ashamed kuki dutinya kumuvuga, niba waramugezeho karuhuko ukamumenya kuki utinya kumuvuga. So iyo Mana rero twabonye muri kwa kundi, muri bwa buryo bwose, reka tuyimenyesha n'abandi nabo bayimenye. Dore wakoze cyane kubw'umwanya wawe, wakoze cyane kubana natwe. Sinzi nako kawaye nyweye urava wimaze. Urava wimaze. Dore mu ijambo rimwe gusa, Imana ni iki kuri wowe? Wow. Rimwe. God is my everything. Wow. Yeah.
wishimira gusenga cyane mu gitondo cyangwa nimugoroba? nta handi uvuga ati nkeneye umwanya wanjye n'Imana? Can I choose both? amwe muri aho. Okay. So I think biterwa n'igihari. Yego reka tureke kwigira abamarayika kuri iyi si twambaye inyama n'umubiri. So ariko njyewe nifuza hari ibyo nifuza ariko nanone hari ibyo ndibyo. Njye nifuza ngo isengesho ryanjye riveho from 24/7. Oh wow. Yes. Wamizo mbaraga. Niko nifuza. That's my wish. Ya kuko nyine dusenge ubudasiba, ubudatuza. Sibyo? So nifuza ibyo nibyo nifuza. Ariko nyine uko nguko kumbajije ntago nakubwira ngo ni mu gitondo cyangwa na nijoro. Biterwa n'igihari. Hari igihe nyine biba byaryoshye mu gitondo, hari n'igihe nijoro biryoha. So it depends. Yeah, God bless you. Twari twinjiye mu gice cya Vibe for Christ. Ni igice tugira in Christ we vibe. Nago like as a youth nago ari ngombwa rega ngo ubwirize umeze gutyo. Kuko bijya binashoboka yuko nigeze kubona kuri Pastor Julienne afata imiziki akajya Nyabugogo agacuranga hanyuma akabwiriza ubutumwa bwiza. Ubonye abantu bakijijwe ukuntu banganaga. That's what I like and that's what I want. Yeah, si ngombwa ngo nyine urabizi ko umwana ushaka kumukusha kumuhereza bombo. Ni ngombwa you vibe in Christ, then abantu bakunda iyo vibe yawe bayisange aho ngaho uri. Yeah, Dori. Ndakora sitoza ngo dutatu twonyine hanyuma dusoze. Ndi muntu wa nyuma wahamagaye ugiye kuza. Mungu wangu. I'm exposed. Nahamagaye umugore umpahira Nyabugogo. Niki cyako watunguwe n'icyo kigera hanga? Okay, natunguwe na how big it is. Yego. Yeah, hanyuma rero habara akantu kari iruhande rwawe nago ugeze ukabona maybe ko nta namazi kugira, but you can urashira koramo kamwe ikibazo uri busangemo urahita n'ikibazo kudusubiza. Urahita makushaka na kibazo. So ushobora no kudukuramo then ugakuramo kamwe. Mwana ya. Ariko utakareze. Okay. Tundo dusubizemo. Ego. Okay. Oh, this is vibing. Yeah, vibing. Ikibazo nsomye ngo ese uribuka igihe uherukira kurira cyane ku buryo wumvaga warira byari byagenze gute? My God. Uratinda urafata kandi. Ati ndafata kandi. Kandi nakora gasubiza. Sha ndimo ndashakisha igihe mperukira kurira ndumva nta kibazo. Ntabwo ugerira. Okay, ndarira ariko ko numva naheruka kurira. Ko numva singiye kubeshya. Urafata kandi. Ndafata kandi. Numva nabishatsemo. Oya, ako gakuriyeho. Okay. Nakaura gacyura. Nzarira ariko tears of joy. Amen. Amen. So ni biki bitatu bikwerekana ko umuntu arimo kugerageza kugaragara nk'umukristo, nk'umukiranutsi? Iki bitatu bikwereka ko umuntu ari umukristo izi? Ni biki bitatu binyereka ko umuntu ari umukristo cyangwa se akijijwe? Cyangwa akijijwe.
You know me very well. No, I'm a person who judges a lot. I know. And mostly, okay, I judge from ibyo uvuga, ibyo ukora, and nyine comportement zawe. So, mu bintu binyereka kukijijwe ntago I'm not a Sunday person. Njye ntago mfata gukiranuka k'umuntu ko ari ko yego guterana turabisabwa nk'abakristo, ariko ibintu binyereka ni imbuto yerera bagenzi be. Icya mbere impression ahereza abantu, ubwo ni mu magambo no mu myifatire, sibyo? Hari ibintu twihaye ngo Wilson and don't judge, ariko ntago bishoboka. Ndakureba nkakujudginga, ubwo rero ni ukuvuga ndakomeje kunanira. Ni ukuvuga ngo mu bintu bitatu rero binyereka ko umuntu nyine ari umukiranutsi. Icya mbere ni imbuto yera, usibye ko imbuto z'urya ziza nyuma, ahubwo uburyo yi-expressinga, uburyo avugisha abantu, sibyo? Ntabwo umuntu yaba avuga mu bitutsi ntinya no kubyumva. Ntabwo umuntu yaba avuga bitutsi cyangwa za mvugo ze hanze aha ngaha. Of course umuntu langage akoresha firstly niyo attracting, and secondly muri iyo langage akoresha hari n'ukuntu ugenda wumva levels z'umuntu z'agakiza agezemo. And ku ya gatatu nyine ni yayindi y'imbuto, kuko nyuma y'ibyo tuvuga nuko dusharinga n'abantu hakurikiraho imbuto twerera bagenzi bacu, kuko turabafite benshi bavuga Kristo ariko ibikorwa Imana idufasha, kuko byose dushobozwa nawe uduha imbaraga si ku bwacu. Yes. Dali, wakoze cyane, wakoze kwana natwe. Nizera ko twize kandi tukigiyeho byinshi, twumvise byinshi. Reka twizere ko nitwongera ko tumuzagaruka. Yes, I'll come. Please come. Ya Imana iguha umugisha kandi igiye mu byawe na kubawe igumane nawe. Bakunzi wa The Grace Note, tubahaye ikaze no mu kiganiro cy'ubutaha. Mwakoze kubana natwe.